And now must come up past the gonna come so the cringe. Musamye nadusamire cyantwe cyanyuma dusoza. Arangiza akagisobanura koko isaha igashira. Muzabona nka Rusina koze ubukwe bavuga batura ntazamushobora. Abantu bo barwubake mpaka. Barinde basazana kandi abantu baravuga ngo umukobwa Rusinda kundana nawe ngo ntago bashoboka. Toying. Fanete. Ni paparolo. Paparono no yarakaye muri iyi minsi none. Bamwibye igitego yarakaye none. Yahise bora mwirushana. Paparolo. Ayifite niba ufite 500,000 aragukorera foni yayo. Niba ushaka foni ya 1,000,000 yayigukorera da. Ariko ujya wumva ko mutangiye ku bintu by'amafaranga muri icyo mvuga. Ariko se wabigira ute mwana. Ariko se twebwe ntituba twaje tumeze nkawe. Ese mudanye ni baba ari hari. We ntashaka gutegereza igihe turira. Icyo ni cyambere. Ntashaka no kuzinduka ngafata umushyushyo wenda. Ntashobora no gufata breakfast. Uko rusi n'usoje kumurenga. Breakfast wenda we ari gutegura. Ubwo umushyushyo ukura he? Ahubwo we wibana niwe wakawite wakayiteguriye. Mese we ibiryo ateka ahita bimara. Ni iminsi itatu ashyushya ashyushya. Urabizi neza ko ateka. Kuko ntago nanjye ayo muhereza ari ayo kujya gutimba kudekora mu nzu agomba kuyarya. Cyakoze bwa mbere cyagiye ngura gazi. Siko numvaga shuti yatinze. Nyine ntahe mfungure gaze nteke n'umuntu nari meze. Oya nagaruvuga ngo nukuva mu rugo. Nago navuye mu rugo. Oya nagaruvuga ngo nukuvayo. Nagaru kwigumura. Nukubera ko nge nigaga Butare. Ni Butare naribanaga. Kandi Butare ubuzima bwa butandukanye n'ubwinaha. Ushobora kuba wibana ariko udateka. Kandi utaba mu kigo. Urya muri restaurant niko hari abitare tuba tumeze usanga uba muri ghetto ari kurya muri restaurant cyangwa se bakanabikuzanira mu rugo rero ikigali ho nsanze restaurant ibindi bindi nigeze no kujya muri restaurant rimwe ndi muri stage naha namaguru reka baranyishyuza ngo buffet ni 2,500 nyine namuhaye bitatu nzikagiye kungarura nk'icyarindwe mbono mu mere ya mayitsenyisa emwe nge nariye gusa ariko ngo yigo nyine wariye gusa nambwa ntacyo nigeze ngo nokuri ku Imana ngo yigo nyine nuko ngo hano bimeze ndakutuvuga ni ibiki ngo rero mbona ko ntakunda ro guteka mba ntangiye guteka ntyo rero rero ubwo nguragaza umunsi wa mbere nta muntu ntabibwiye naranayikubitaga nkayicana nkahita nkiraho nk'isafuriya abaturanye banjye bamaze kumenyera yuko nyine nitahira ku mugoroba ntateka acunga isafuriya imaze kumuka neza ahita ameramo nk'amazi Hachimara bandi cyabwirana nti nange ndateka sha. Ariko nubundi buzima no kumenyera nyine ubundi buzima kumva ko bimeze. Biza mu bitangira mu horo. Bazirukana bate? Sha. Ntambe bazibamo. Ahubwo abamimi. Eh, nubera ko yirukana. Eh. Yirukana imbe babuze. Eh,
ntambebazi ari wanjye ari imbeba babo nubure riterwa nuko hari uwo wabicishije imibu babyumvishije kabisa mugishaho Lucide wowe Clapton ikintu ikintu kigira gite ikintu wabonye nyine wenda ni boss ufata kivuga kudavuze ko yumvuge mu buku no kivuga umukinyi yo bipinda kanu kari special hano hanze twenyine tutabona kuko akenshi muri rwanda cyangwa mukura kenshi kuri seti se cyangwa hanze kuri seti no hanze kuri seti nyine ikintu dupfa nagaruye cyo dupfa tu igihe yanga nyine umuntu utigi nyine ntaga bashaka ko urana gutya muri interview turimo turavuga tugataga tubaza ikibazo gato twivugira ibyacu nibiki nyine niba bavuza action tugakina aba ndasetse arihangana dukore bwa kabiri nongere nzane mu brabe bwa gatatu bwa bwa kane noneho aravuga none mureke duceceke nimongere guseka dukore turangize video irangire buravuga ikirere no muri sama ngumara na kino kirere uburyo kimeze tukongera tugakora ubwo rero nyine ari giye ajya arakarira ku nyine turimo turikamivuga gutyo nabandi bashinyo arabizi yaje arakarira yuko turimo turatumwanya nyine tu icyo nicyo kintu nyine okay nagari ugutumwanya reka okay ni kuvuga ngo abari igihe cyo guhavinga fani cyo gutera brag none iyo bavuze action yego muri cinema iyo bivuze ngo ha kamera ziri kuri coding hagakurikiraho scene iyo rero umuntu ahise avuga ngo mane ngore bazanye cyagisheke eh dore n'ibyo ngibyo eh aho ngahita hindura isura kabisa aho turabipfa kuko mu bintu bimbamo time management nje kintu cy'ambere kimbamo sibyo kandi nkeme kandi nanone iyo akazi karangiye ntabwo umwanya uhagije wo kuba wakora bya bintu byose wabuze ikindi nkanga umuntu ukubitwa wenyine ni ukuvuga ngo muri mu kibazo kimwe we aka icyo akakiremereza kurusha cy'abantu akaba urujyanye kuturusha wenda mu rugero tugiye gutanga saa sita we niwe wakererewe kuturusha ibintu nk'ibyo ngibyo mba nshaka ko tuba turi nka timu cyane ko nkanjye hari igihe tuvuga urugero niba turi nk'abantu 20 dushobora kuba twese dusonje ariko turi kuri letere igoranye nko mu ishyamba nyine ahantu mutabona ukuntu muri ibiryo icyo gihe ngewe nshobora kuba natuma nk'umuntu akanzanira nka ji ariko se nshaka kuyinywa nta wundi urayumwe sibyo ni nako nabo mba nshaka ko bamera nyine kumva ko ari kumwe n'abandi bantu kuko tugiye kwikunda ngewe nakwikunda cyane ku buryo byawe ni ukuvuga ngo najya mbona Rusine navuga ari kwayura ngewe nkakoresha aga special murabyumva bikarangira wakoresheje amafaranga wenda ari bukorere yose kandi wenda ngiye harandi nakuye mu bindi bintu bitari byo ngibyo rero ngiye yo ndi kunyagirwa nyagirwana n'abandi twa imvura yahita nagenda ukwanjye ariko mu busanzwe ibi ngibi yaba ari defo yaba atari defo ni ibintu n'ubundi nasubiramo nkababwira nti singunda umuntu utigiye filime mukina dukinira tubona hari community hano hanze mu Rwanda itarakira kari filime abantu bagahura umuntu akakina filime gusa wabura umukobwa undi wakina wafatanya umugabo w'abandi ubwo nyine bikaba ukumva ko ari ukuri abataramenya ko ari filime n'amabwenge bajya babatera ubu umuntu ukamutungura kubabona nyine yabibaho nka Rusine wowe nkeka ko abantu bamugize umutsinzi uzina abantu baba bamamagara noneho ntabwo ajya amamagara ngo none se nkunzaho ngo dusangire noneho arunyanikiye mu kanya usaramu musa ngo ngwino dusangire kimihurura komfamu di nyine tugiye gusangira se ahunga ngende mu kazi ngo natwe turi mu kazi ngo mfite akabari hano wowe gucuruza nanyu urashaka nze ngwe noneho abantu benshi nyine bafata ko nkunywa inzoga cyane bafata ko nyine ni umuntu isaha yose wabwira ngo ngwino tujye kunywa ariko umeze nk'aho zakuyobotse n'ubundi mu busanzwe oya kugaragarira ntabwo aba ari inzoga shano kuva kera umva nyine nta kuntu yahakana
nkunda kwinanura iyo ndi mu kiganiro urumva akone akane kandi buri yangewe abantu benshi barabizi amaze kubime 50% kwijana barabizi ko ngimba mbeshya niyo mpamvu rero bigenda bigahengamira n'uruhande rumwe birangora pe ikintu cyarangoye muri mugisha na rusine bo bantu nyine bo bashaka kugira ngo gusa ni byiza iyo ukinye character abantu bakayigusanisha iba yabaye iba ya ubageze ku ntego yake yego ko ba mugisha na rusine kunagaragara rwose harimo arayimyinyira yinyira akamufata nkayaka akambwira ati ngwino hano ngwino hano wabasha gutareba muri kamera kuko tiye bigirisha mukinyugambe nicyo kire tuyo tujye gutangira set mu gitondo kibonka aravuga ngo ninde ugiye gukina filime bwa mbere bakamanika akababwira bifate nk'ubuzima busanzwe nturebe muri kamera nya nanye rwo yaje akambwira urebe muri kamera bitanwe no mu makuru no muri interview aho tugomba kureba yo so uyu mwaka rero nabonye zote minisitiri zo cyashya mu tura y'imishinga z'imeze neza abakunzi ba itegiki ko bya byose twasoje mwaka bimeze neza tunamutangiye neza ariko rero uko ibihe bigenda nuko mumenyerana naho turi kugana abarokore bo nk'ibisanzwe bitega ibitambaro ngo abasigaye ahubwo ubu ngubu abasiramu bitandire bitandire abatabibasha batege moto jajase ko nabonye no ku kimwero njya kubona na video irasohotse saa yine abandi bari gutura n'abandi mukobwa nkuri abakwiye kuba afite azimana Atutarasenga ko bigaragara. Aya pana bimwe byo kujya kuryama. Kabanza gasenga. Abantu bose kwa yako badasenga basigaye bavuga ngo bagiye kuryama barasenga ko ntabazi ko nta batari kuri kamera. Niko kantu gashyashya kagiye. Niko kantu bivumburiye. Kandi COVID bose yarabavunye hasi. Yemavi yarasenutse. Baraguye bose bavunye ngo ntago umubare ngo ngiye gusenga senga abandi bakwicara ko imibare itemewe. Muri 30% kuki wowe se ugiye muri 70%? Aje muri 30. Ikibazo yabajije kanyi garukeho mu kanya ntaza kukibagirwa. Turi gutegura indi filime nshyashya. Abayibonye babonye ko nashyizeho casting iyi week irangiye. Ni filime nayo ya seri. Itandukanye na n'umuturanyi nayo ko umuturanyi ufite ukundi kuntu uteyemo nayo izaza. Ifite mu kundi kuntu imezemo. Urwanya ntirwaburamo kuko urubuzemo mwahita mumenya ko atari yanjye. Agahinda karimo gakabije byose ibenye nakahinda buri abirajyana mugisha na rusine zirahari buturanye sizoni yose irahari muri studio bikoze bitegereje ko mugusa mu bikacanga mukabije mukabinyinyira muri make projet mfite niyo ngiyo iyo filme nshyashya itazarenza kwa gatatu itagiye hanze mu gihe tukirwana ni ukuntu ikorwamo yego ibi bintu bo bitangira abasore basore bazabishobora kuri ubu ngubu aho bateraga amabuye uyu munsi umuturanyi cyangwa kapitalisimu muri rusange hari famiye nyinshi utunze cyangwa ufasha kubaho cyangwa wahaye imirimo mesaje ku bantu bagifata filime nk'aho hari iby'imburamukuru by'abanyembwa abantu bako ubwo muri make niba abantu barebera ku muhanzi baturanye umuhanzi ari abahanzi badusebye usanga nyine batishyura ku mabutike bagatuma abacuruzi bose bumva ko twese ariko tumeze kandi yayabona nyine ntiyishyure gusa ikintu navuga cyo ni uko buriya ibintu byose uretse n'ubuhanzi yaba ari no mu gucuruza yaba ari mu binyamakuru yaba iki byose iyo bitangira biba bidasa neza biba bifite ukuntu
uwo muntu bishobotse wamuca intege kuko ntago bitangirana umusaruro ariko ikintu nabwira abantu cyo nuko bagomba kureka guca abantu intege ibintu byose ikintu cyose ufite uzi niyo cyaba ari ukunywa amazi ako kaba ushobora kunywa amazi bitandukanye n'abandi ushobora kubibyaza umusaruro iyo yaba ari content ubwanyu sibyo rero umuntu natangira ikintu kubera ko ataba successful ntukamutege iminsi kuko ejo ntakubizi uko byagenda twe dutangira urwenya ku isi rwawe ruhare rutunze abantu ariko nkanjye nkanjye nta muntu nareberagaho mu Rwanda mu bijyanye n'ubushobozi navuga inika njye muri ibi bintu kugira ngo mbeho nkari runaka kwari ukugira gutangubita umutwe gusa kwari nko kwiyahura kubera umva hari ikintu wiyumvamo ko gishobora kuba cyashoboka rero ikintu nabwiye cy'abantu nuko nanone abahanzi nabo mbagarukeho ntabwo akunyu kaza kubera ko uri umuhanzi gusa ahubwo n'uburyo ubimanaging ushobora kuba uri talented bikagupfira ubusa barahari benshi byagiye bibaho uvuga ngo ugomba kugira discipline ugomba kuba kugira creativity sibyo kuko uburyo ibyawe ibintu byawe bifite ubudasa nibyo bikugira umuhanzi ubudasa sibyo uyu niba ubusinzi w'umugizi umusinzi ruharwa ku buryo umuntu apostinga akantu k'umusinzi akadutaginga biba byamaze kumamaze gufata karakita nyine cyangwa niba ari ubugome umuntu agataginga ngenzi bivuze ngo urangenze umukunzi w'umwe ngo ugire umutima mwiza ntabwo n'umwumvisha ko ngenda dushaka ko ari umugome urangenze ugire umutima mwiza mu gana captain cyane ashoboka urabikemanga nuwe nawe bari umuntu nk'abandi ni karakita baramufasha rero abahanzi bige kumenya impano ko babyaza umusaruro impano zabo nabantu bubaha abahanzi ko buhanzi ni indi industry nkuko abari mu bunyobwa n'undi akaba ari mu bitoki n'undi akaba ari muri business runaka n'iki byose ibi byo abantu baba badusuzugura nge nta kintu bikinteye ntago bikinteye ubwoba mbere umuntu yaransuzuguraga nanjye nkisuzugura bikanca intege nyine umuntu arakubwiye ngo ibyo bintu ntago ntacyo bizakugeza wataha ukasanga ufite isosi gusa nta kawunga ufite kuko kumva nta kintu bizakugezaho ariko ubu ngubu ubimbwiye nkaza nkakubita ku gafi kanjye mpita mvuga inte toka ni toko tugana ku musozo utuntu n'utundi nawe umaze kuba nk'abapasiteri ugana ku musozo kenshi musomyi nadusomere icyanditswe cya nyuma dusoza arangiza akagisobanura koko isaha igashira tikano mugaro yarambwiye tugane ku musozo rero yego tugana ku musozo muri iyi minsi turi kubona iby'ubukwe abantu bavuga bati ewa byahindutse ikinamico turatubona ubuhamya butandukanye ahantu ama event aba atagenze neza yumva mwebwe uko mubibona wenda urubatse ushobora cyane urusine baracyane iyo ngiyo nubwo afite imyaka yo gusubiza icyo kibazo nubwo arirukana imbeba wowe ku bwawe turi kubona iminsi yashize twabonye bya Safi hateranyije abantu wenda umugore we ni iki ubu buzima bwa gisitari ni ubuzima bushoboka gusa mbere y'uko bushoboka ntabwo abantu babuha igihe gihagije cyo kubukriyetinga icya mbere abantu bahujwe n'iki bahujwe n'urukundo cyangwa ngewe nkukunze kuri umunyamakuru wowe nkunze kuko ndi umukinnyi wa filimari birashoboka ko ushobora kunkunda ndi umuhanzi nk'umusitari nanjye nkagukunda nk'umunyamakuru tukabana ariko ibyo bintu
ntago tugomba kubyubakiraho hagomba kuzamo n'urukundo nyarukundo kuburyo ibyo bintu biramutse bibuze ndamutse ubustari bwanje bugiye cyangwa ubunyamakuru bwawe bugiye waza wazangumaho ubyibushye madamu nawe yavuga ati ndagiye mbyibushye urenza aho ngaho nubu ari kunyanga ahubwo narabisha matamari kunyu ari kunsengera urumva no kuvuga ngo ubundi ntago njya mvuga ngo urugo rwandaniranye n'urushoboka n'urwo abantu runaka n'urwo umunyapolitike n'urwo umusportife n'urwo iki oya urugo rwandaniranye n'urwo abantu batashobokanye ntago ari urwo abastari kuko ugiye ku urwo abastari impamvu rwavuzwe nuko bari abastari nyine rugarukwaho ariko mu biturage divorce ziravuze ubuhuha bari gupfa n'ubusa nta n'ikintu bafite sibyo abayobozi bari gutandukana ariko ntituri kubimenya kubera ko biri kwandikwa mu bayobozi nyine bikwandikwa ko abantu batandukanye ako twe tukamenya ibya safi kubera ko ari umu celebrity rero ntago ndi butere ibuye ahantu ngo mu bastari ngo byacitse ahubwo urukundo urugo rw'abastari ruramba bitewe n'ukuntu bateguye urukundo rwabo niba barahuye umwe atagatinga umwe ifungo undi agategatinga ubustari ntago rwaramba nemera ko nanone ushobora guhura buri umwe afite icyo ngicyo rukaba urukundo nkanemera ko nanone bashobora guhuzwa n'urukundo ariko ntibahuze kubera ko nta gihe gihagije babanye cyo kwigana ubwo rero ngewe nemera ko kugira ngo umuntu kuko ubundi umuntu ubana n'undi niba hari umuntu uzi defo zanjye ku isi wa mbere ni umugore wanjye sibyo niba ari umuntu nzi defo ze za mbere nanjye ni umugore wanjye nzi sindi bumenye jyajya kuko jyajya uko ari kunyiyereka hano si ko ameze sibyo aranyereka koteye nziza gusa ariko nitumara kubana nkamwe nkamubonja kuri kote yanjye mbi ntoya irazuka bivuze ngo abantu babana ubundi ntago bagomba kubana nk'abamarayika undi kisi aruka nagiyemo avuga ati ari gusezeranya ngo twaye dayimoni sha arumva ati ni dayimoni nawe dayimoni abantu bagomba guhuza rimwe uzabona nka Rusina koze ubukwe bavuga batura ntazamushobora abantu bo barwubake mpaka barinde basazana kandi abantu baravuga ngo umukobwa Rusinda akundana nawe ngo ntago bashobokana ariko barahuje umwe understand izud yaranaramenye Rusinda yamenye umugore we ikibazo aho ikibazo cye kiri aracyemerera arasinya n'unda sinya ibye barabana ibyo rero byanze ku bantu bakibana nibyo bivamo urugo kuba rwasenyuka icyo kintu navuga ku bintu byaye n'imibanire nakindi imisoro ya YouTube nongera kuzamuka uzajya mu pastel hamaze iminsi ari mu pasiteri witwa Mutabazi ibintu by'amaturo y'abantu byararikoroshe biriya bintu mwabyakiriye gute rero mbifata nka kontenti ye kozi ko mwibara nawe ni agashakira ura niyo mugisha na Rusine ntabwo nari kumumenya sinari kumumenya iyo atavuga ibintu bitabaho sibyo ni ukuvuga ngo yafashe ibintu bibaho abishyira ku karubanda kuko barahari barahari twita abana beza ariko yaragiye afata itangazo ryabo arishyira kuri publique nawe hari umupasiteri utapfa kubona kuko gusaba ndarandevu zo kujya mu maofisi yabo n'iki byose si byo se ibyo yavuze uko yabivuze ko ariko kose ni aga content ke nawe yazanye urumva avuga monetize gusanga icyo nshaka kumenya nyuma yo kuvuga kuriya hari abantu bavuze ngo nge nubwo yavuga gute ndayamuha baraharira ntabwo yabikora kuko njyewe
bara aba pastor nago nagaro wa mbere nari mbonye twaramugiraga kuyivuko we yagiye dodeshi kanzu kubera ikintu tumupinga yandikaho ngo nzu wantumye urumva iyo complex rero nuriya nawe arejo za koresha imyenda yanditseho nzu wantumye ubwo ngo ngo cyagi pastor ngo wenda ngo nago ngo ntaga ari umpastor nyakuri ajya hindukira kwereka gushya ngo usome hano ngo nzu wantumye warenzaho iki kuko nibazo wamutumye kuko wamutumye wowe ukeka si wowe ushaka kuba ukeka ko ari imana kandi wenda hari undi wamutumye rero biriya ntago ngiye nabivugaho kuko insengero zubakiye kuri Kristo zirahari izubakiye kwifungurira zirahari izubakiye ku mbaraga z'Imana zirahari izubakiye ku mbaraga z'ikuzimu zirahari ikitugura twe nk'abantu ni ukumenya ngo izi mbaraga uyu mupasiteri akoresha ni izahe niyo mpamvu njyewe sinsenga pasiteri sinsenga nk'urusengero cyangwa umusingi nsenga Imana ubwo naba nishe papa ako hari igihe pasiteri akubera dadi ntabwo abamwita ashobora kuba amubera dadi koko niba gusengera bigacamo agira gute dadi ikibazo ni ukwica dadi wawe wenda ujye agihari cyangwa abaje bose bajya bavuga dadi niro ko mugisha uti ntabwo pasiteri amwita dadi rwose ati reka n'ubundi wanjye ni dadi na ni pasiteri ntabwo reka yamwita pasiteri nyine yego turashoje ntabwo tugeze ku musozi rimwe byanjye ariko turashoje ikintu cya nyuma twasorezaho ni iki mwabwira abakunzi banyu muri rusange usibye kuba mugisha ndurutse none yasinziye niwe ufite abakunzi ufite umwe ufite umugore ako kaza bari kabi ni akantu karabuhenge nyine nawe agenda agatekerezaho nk'umuntu uyu mwaka nunsiga ndamenya ko uyu nunsiga nanjye ntarimuka nanjye nture mu nzu y'ibyumba bibiri na saro nyamuga nti dore umukozi atuyemo aho nanjye ntuyemo aha ariko ikintu nababwira cya mbere ni ukubashimira kuko barabitwereka yaba ari kurenda kuri views yaba ari ukuba muhura hari n'abandi wenda bashobora kuba barebera hamwe wenda kuri televiziyo ari batanu mu rugo ukabona hariho view imwe nyamara bari benshi ariko ndabizi ko bahari baba barabitubwira n'ababishyira ku bagore babo nubwo babishyira ku bagore babo aribo benshi umugore wanjye aragukunda sha abana mu rugo baragufana sha ni ku wazaje ukabasura kandi ariwe ugukunda ariko bose ndabashimira muri rusange nibakomerezaho ntabwo tuzabatenguha kabisa ubundi bagende bajye kuri 10 to 10 nyine tayari so murakoze cyane tubashimiye umwanya mwaduhaye igihe kizajya tubasure mu ibara rimwe turi kuba bimeze nta bitekerezo biba bipfa murakoze cyane namwe mwaraye se cyari ikindi kiganiro muri bukora uyu munsi tubereye abashyitsi bya cyumba kirahari cy'abashyitsi ku buryo ninjoro najya kumusura tiktoying fanete ni paparolo paparolo noneho yarakaye muri iyi minsi noneho bamwibye igitego yarakaye noneho yahisemo no mwirushana paparolo yatari nkirirwe